Muzajya murigira abanebwe, njyewe nzamura. Covaho rero, ndagutwaye tugera ruguru ho gatoya. Ngo hehe? Ruguru ho gatoya hariya. Ahagana he? Hariya hari imbere ho Agenda gatoya. gute? Si sinakwishyuye aganjye? Uranyongera. Mva imbere, si vuba vuba, gira ibyo ugira. We nimba uranyongera mbwira tugende. Sunika ibyo urasunika nushaka, ariko nta mugozi ufite nk'umpambireho. Uri kureba hahandi hepfo, hahandi hagiye hagakata hakamanuka hepfo gatoya, ukase ugiye Biryogo, ugatambika hahandi hamanuka gake. Niho ngiye. 300. Ibintu by'amafaranga zikari byo ngira. Utangiye kugwa wa mugabo, utari twanagenda. 300 ndabigira tugeze wa mugabo. Reka manze nambara ijire hamwe igihumbi. Barabafata. Nagize ngo ni ugupfa kwinjira mu muhanda ugahita unyonga ukaricunda. Oya, reka da. Iriya mu rugo siko mbonaga bari kuyahuruduka? Iriya ni mu cyaro rega, hano ni mu mujyi. Ariko siko ndi uwo mu Biryogo wa mugabo we? Oya da. Hano ni mu mujyi rega. Uzi ko ibintu byakomeye se? Ngaho twagiye. 300 wagemeye? Ariko 300 ibyo ndabibara, twageze imbere. Twageze. Twageze. Sawa. Twagiye. Yabaye nka data, amagare asigaye arajyana feriyamu wa mugabo. Oya, ahantu bansunika ntabwo nabikora. Oya wa mugabo we, njye nakwishyuye akuzuye, njye uransunika. Wa mugabo we, va hano ntabwo Ariko nakuzamura. saba abanyonzi nkaho we wiriraga ibidodoki gusa, ukarya ibintu by'intuza by'ibihaza. Uvanye hose se Ngenda kubwiye wa mugabo we, nakwishyuye amafaranga aguye. Reka sha, reka sha, njye uransunika nutansunika njye nkubyire, sibyo? Amafaranga hejuru, amafaranga 300 uvuye aho ushaka kugera. Njyewe Tugera hariya uransunika, nutansunika umbwire, njyewe ntabwo nakwishyura, cyangwa unsubize iyo mvuye hariya hepfo, hariya abanyonzi na Mutuyimana turaziranye. Oh, none ko utamubwiye? Turaziranye, yari agiye kuntwarira n'ubuntu, ndabyanga, ndavuga ati njyewe ndi umugabo ngomba kwiyishurira. Aya sha, ibyo bintu uri Njyewe nsunika, nutansunika ntabwo ndaripfa. Enda vaho sha, twagiye. Njyewe nsunika. Vaho ariko tugende twanuke. Oya. Hari rumambireho basunika. Oya sha. Njyewe Ngira nimba tugende. uragamba tugende. Ndagaguha wewe, twagiye, babarira usunike vuba vuba. Ariko se uyu mugabo wa mugabo ushaka kunsindika mwemu? Ejo bundi nateze umunyonzi arampambira nk'ibishyimbo. Ahubwo si wewe wangize ingereko ukampambira nk'ibijumba. Cece, yicara neza rero dore. Twagiye, ahubwo sunika. Tugende. Muzajya murigira abanebwe, twagiye. Twagiye, uragamba. Twagiye, ndagaguha wa kagabo we. Gateshaga umutwe, gerayo, twagiye. Nawe. Uragamba sha. Ntabwo ndemeye ubundi njyewe ndurushe. Naho ubundi ntabwo ndemeye njye noroshye nk'uduhinja. Dore ngaha twahageze. Ibintu byo kukwishyura gawe si. Uragamba uragamba. Agawe ngiye kuva gushakira wa mugabo we. Dore mvuye kure. Kinaremereye rero. Harimo ibikimwe. Harimo ibiki ko n'ubundi kiremereye. Harimo iki? Harimo imizigo ya mukase, mukanyina, sogokuru na nyirakuruza. Muragira ngo uvuye kure. Mvuye kure, mvuye kure. Cyo garebe gambereze gira vuba vuba. Cyo gira vuba vuba ukuntu inzara. Nibyo mbaga ndi gushaka wa mugabo we, nta mafaranga garahari. Ntugire ikibazo njyewe. Cyo gambereze dore dore ukuntu inzara amasaga ari kumva. Amafaranga ndagagira. Garebe garebe vuba vuba. Manza nari kureba neza. Manza nari kureba neza kamanze nashiraho ibintu by'itoroshi. Cyo garebe vuba vuba garebe dore ukuntu inzara dore amasaha yagagiye. None se amafaranga ntaba nagataye. Ibyo bintu ntubivuge ntubivuge. Ngaho nsubize noneho. Ahandi twatangiriye nonaye ikotomoni yanjye. Oya ibyo si bibagamo. Oya ibyo ntabwo mbibagamo comereza amafaranga ganjye. Aga mafaranga rero iri koti rifite kafe nari nabyibagiwe. Ibintu bya kafe ndabigiraga nabyo. Hari igihe nyabikaga gahinguka mu mufuka wa sogokuru. Ntabwo mbibagamo comereza ganjye. Umufuka wa sogokuru rero nsanze waratobotse urihangana. Oya mereza ganje wa mugabo, mereza ganje. Mereza, mereza, oya oya oya. Osh osh. Ntundebera. Mereza ganje. Zana harugira vuba. Nayijyanye n'undi. Oya ntabwo ncika wa mugabo, mereza ganje, mereza yanjye. Mereza. Ariko si telefone uyijyanye ko ariyo mereza abasogokuru. Oya. Osh. Oshi. Ntabwo wava hano wa mugabo. Oshi. Chora ko. Chogera.